Uganda ni ishyaka rya politiki rizakuraho imisoro ku butaka, rizakuraho imisoro ku mazu, rizakuraho imisoro ku basoreshwa bato. Ni ishyaka rizakuriraho imisoro ku bana bavutse, kwigira ku buntu, amashuri abanza n'ayisumbuye, kaminuza bakagabanyirizwa bose bakiga. Kuzamurana ku butaka ni gahunda yo kutemera kwemerera umunyarwanda ku butaka. Gushyingira abakobwa, gushyingira na konti abana bavutse bose, n'ababyeyi n'abaterankunga bombi, abimbere mu gihugu n'abo mu mahanga, hamwe na leta. Turwanye ubukene, dukungahaze abana kare, izanababere na pansiyo yabo. Uzakuraho imisoro ku mariya, uzakuraho imisoro kuri pasiporo y'umwana mu Rwanda ajya agendera ku pasiporo y'umubyeyi, uzakuraho imisoro ku muntu wavumbuye ikibumara igihe runaka, uzakuraho imisoro ku bidakorera mu gihugu mu gihe bikenewe. Naho uwavumbuye icyogajuru we tuzamukuriraho imisoro burundu, n'uburyo bwo gutwarira abantu hamwe abantu benshi. Uwo nawe nabikora atyo agakora nka bisi itwarira abantu hamwe cyangwa gari ya moshi, tuzamukuriraho imisoro. N'uburyo wavumbuye umuti uvura benshi cyangwa indwara nyinshi, nawe tuzamukuriraho imisoro. Kuba kubaka amagorofa menshi maremare cyane, uwo nawe tuzamukuriraho imisoro. Guhuza abirungano, guhuza abirungano tukabashingira n'intego y'abarugu. Gukuraho gereza zigasimburwa n'insimburagifungo bizaba ari intego y'abarugu. Kwigira ku buntu amashuri abanza n'ayisumbuye, kaminuza zikagabanyirizwa bose bakiga. Kuzamura umushahara wa mwarimu, abasirikare n'abaganga kubaciririra. Birumvikana iyo niyo ntego y'abarundi izatuma u Rwanda ruryoha kuri bose ibihe byose. Muri byose na none ibihe byose bizaba ari iby'akataraboneka. Ndabibatuye, murakoze, murakarama. Nitwa perezida wa Rwanda Barafinda Sitiko Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro mu Rwanda hose, uharanira leta zunze ubumwe za Afurika, umutekano, umudendezo, ubukungu bwihuse n'iterambere muri demokarasi yihuse ishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 mu Rwanda, n'impamvu nziza nyinshi 200 ku bw'umwihariko wa Afurika hose yose. U Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afurika. Murakoze kubyakira neza, muzanabyigishe n'abandi. Iyo niyo ntego y'abarunda n'abarundakazi. Nuturunda duto tutarafatiranga muno, komera komera we, hirya no hino aho uri ku isi hose.